Ye guys, mbabwire, uzi ko mbona amatorero yo muri iyi minsi, nako amadini da, itorero ryari irya Yesu Kirisito. Uzi ko mbona amadini y'iyi minsi ameze nka za scam zo kuri interineti hadutse? Noneho urumva ababwirizabutumwa bameze nk'abayobozi b'iriya STT, ariya bantu biteye agahinda guys, biteye agahinda. Yewe, Vraiment abantu barimo baraza babascaminga nka STT, bababwira ngo babazaniye Yesu. Vraiment n'ubu ntabwo murahumuka. Mbese batwise intama, none natwe ubwenge bwabaye nk'ubw'intama. Murababaje bantu b'Imana, murababaje kabisa. Ngewe mujya muntera n'agahinda. Kugeza uyu munsi ngewe mbabwize ukuri, mucungane n'aba bantu bitwa abakozi b'Imana. Ntabwo bari sérieux ab'iyi minsi, ntabwo ari sérieux habe na.